kuyobora abantu bakuruta mu myaka kenshi usanga ari akazi katoroshye, kuko hari igihe bijyana no gusuzururwa, ihangana, gushaka icyubahiro n'ibindi tugiye kubona muri nkuru yacu. Ariko buriya nako bisa kugira itsinda ry'abakozi ririmo abakuze, kuko hari byinshi bafite bikenewe ko mukoresha mu kazi, hari byinshi bafite bikenewe mu kuzamura imikorere nk'impanuro ndetse n'inama. Ariko nanone rwemeze gutyo kuyobora abantu bakuruta mu myaka bisaba umutima ukomeye, banywani bakunzi ba Onetime TV. Ndabasuje kandi mbaye ikaze, nizere ko mumeze neza, nizere ko mwere fresh sana, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza muri hirya no hino mu ryoherwa n'amakuru n'ibiganiro byinshi byiza dukomeje kugenda tubagezaho, bya biganiro bivugwa mu burezi, politike, ubuzima, imikino, imyidagaduro ndetse n'utuntu n'utundi. Muri kano kanya rero tugiye kugaruka ku byagufasha kuyobora abakuruta mu myaka, dore ko abari urugamba rukomeye. Ariko nanone nkuko natangiye mbivuga, nako bisa gukorana n'abantu bakuruta mu myaka, baba bafite inama, abafite experience y'akazi ndetse bashobora no kugufasha mu gufata imyanzuro. Ariko nanone iyo udashoboye ni urugamba rukomeye. Ariko nanone iyo utaneza amatwi ngo wumve ibintu ngiye kuvuga birakugora, ngiye kukubwira ibintu byagufasha. Niba hari icyo nibagiye uranyandikira muri comment, niba izi nama zigufashije hari icyo zikunguye nabwo uranyandikira, nshimira muri comment. Ariko niba utarakora subscribe unagira ngo uyikore, nakundi babigenza, reba hano ukanda kuri kano kamenyetso k'inzogera kuri ano magambo yanditsemo subscribe, wamara kuyakandamo ahita aza kamenyetso k'inzogera nakuko agakandaho aho wibereye mu rugo, mu kazi no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye. Nkwereza ubutumwa bugufi muri telefone yawe cyangwa se muri mudasobwa yawe kukubwira ko muzaniye ibintu byinshi byiza nk'ibingibi kandi byizeye utasanga ahandi. Ndabeze hari ahandi wasanga ino nkuru? Now ni hano kuri Onetime TV. Reka rero mbabwire ibintu biba bigiye bitandukanye bishobora kugufasha kuyobora abakuruta mu myaka, dore ko kuyobora abantu bakuruta mu myaka kenshi usanga ari akazi katoroshye, kuko hari igihe bijyana no gusuzugurwa, ihangana, gushaka icyubahiro ndetse n'ibindi tugiye kugarukaho. Ariko nanone nako bisa kugira itsinda ry'abakozi ririmo abakuze, kuko hari byinshi bafite bikenewe mu kuzamura imikorere nk'impanuro ndetse n'inama batanga. Ariko kuyobora abakuruta mu myaka byo bikaba bisaba n'umutima ukomeye, dore ko harimo kwimakaza uburinganire mu kazi, kugaragaza kusoboye ndetse no kugaragara nk'umuyobozi nyawe, no kugendera ku mahame ashingiye ku ndangagaciro nzima. Nubwo bishobora kugaragara nk'ibigoye, ariko hari bimwe bigenderwaho igihe uyobora abakozi, igihe uyobora nyine abakozi barimo abakuruta mu myaka. Ikintu cya mbere ugomba gukora, irinde guhangana. Ikintu bitihangana jugunya mu ngarani, muri pubeli, jugunya kure cyane. Abakozi rero bakuze baba bafite uburambe mu kazi ndetse baba nasobanukiwe imikorere, niyo mpamvu udakwiye guhangana nabo, ubumenyi bafite bugakoreshwa. Reka turebe icyo ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo bita Center for Creative Leadership, ni CCR mu magambo y'imine. N'ubushakashatsi bwerekanye ko ikibazo cyo gusuzugura abakozi bakuru kikigaragara mu bayobozi bakiri batoya nk'uko bigaragara. Ariko buriya nubwo bimeze gutya, biroroha cyane kwigarurira icyizere cy'abakozi bakuze muri sosiyete uyoboye, igihe uba ububahiye imyaka yabo ndetse ukabaha agahenge bagakora ibijyanye n'ubuhanga bwabo. Dore ko ubushakashatsi bwakozwe na Gallup bwerekanye ko abayobozi batanga umutekano usesuye w'abakozi mu kazi, umusaruro w'ibikorwa byabo wiyongera ku kigero cya 27%. Ikindi kintu cya kabiri cyagufasha kubasha kuyobora abakuruta mu myaka ni ukurangwa n'ubuhanga bw'imitekerereze. Ubuhanga bw'imitekerereze ni kimwe mu bintu by'ingenzi bikenerwa n'umuyobozi w'abakozi bakuru. Ndabaha urugero, tugende twifashishe ubushakashatsi bwakozwe na Talent Smart bwerekanye ko abayobozi bafite ubuhanga mu mitekerereze bashobora kunoza imikorere, bakanagabanya umubare w'abakozi batakazi ku kigero cya 25%. Dore ko kuyobora abakuze bisaba kubaha no kumenya indangagaciro za kiyobozi. Ubuhanga mu mitekerereze ni ubushobozi bwo kumva ibitekerezo by'abandi, kubayobora utabangamye, gufata imyanzuro ihamye
yishimiwe n'abandi, ukarangwa n'ubumuntu mu miyoborere n'ibindi bigiye bitandukanye. Bishobora kugorana kuyobora abakuze, ibikashobora wenda guterwa n'uko bifuza kuyoborwa mu buryo bamenyereye kuva kera, mu gihe umuyobozi we ashaka impinduka zijyanye n'iterambere akabotsa igitutu. Hano biba bisaba kubasha kuyobora ibitekerezo byawe kandi neza mu buryo budateza umutekano muke. Ikindi cyagufasha kubasha kuyobora abakuruta ni uguca bugufi, kwicisha bugufi mw'abantu. Nako bisa. Abakiri bato bakunze kugwa mu ikosa ryo kwikanyiza, bashaka kugaragaza ko ari abategetsi aho kuba abayobozi. Hari itandukaniro ryo kuba uri umuyobozi no kuba uri umutegetsi. Muranyumva neza ahangaha? Turi kumwe? Andika muri comment, akandi like. Hanyuma unakoresha kino kiganiro kigere no ku bandi benshi nabo bamenya aya mahame ndi kubabwira. Ibi muri kugenda rero mumbaza ngo ibi bintu ndi kuvuga ngo guca bugufi n'ibiki, ndagenda nzana n'ibyagiye biva mu bushakashatsi bugiye gutandukanye bwagiye bukorwa, mwumva uko byaje kuba bigenda utabashije guca bugufi, uko birangira bigenze nk'umuyobozi ukiri muto uyoboye abantu bakuru, sibyo? None ubushakashatsi bwakozwe na Harvard Business Review bwerekanye ko abakoresha bato bayobora abakozi bakuze bakiyoroshya aho gukangisha ububasha bafite bagera ku ntsinzi vuba. Iki cyo bivura. Kuba umuyobozi mwiza ntibisaba kuvugira hejuru. Ubwiza bw'umuyobozi bugaragazwa no kuba afungutse mu mutwe kandi arangwa n'imyitwarire myiza, kwakira impinduka byihuse, kumenya guhana no guhemba mu buryo bunyuze mu mucyo, kumva inama z'abakuru no kureba ku nyungu kurusha icyubahiro. Dore ko ubushakashatsi bwagaragaje ko abayobozi bicisha bugufi bakumva ibitekerezo by'abandi bafite ikigero cya 20% mu kuzamura iterambere ry'abakozi bakoresha. Biravugwa ko ariko binagaragara ko inzira nziza yo gushaka icyubahiro ari ukubaha abandi. Kuba umukoresha muto ayobora abakuze nibigaragaza ko hadakora imyaka ahubwo hakora ubwonko bw'umuntu. Turi kumwe? Igihe watangiye guharabika abakozi ukoresha cyangwa se ukoresha abakuze ubita abasaza bavuye ku gihe, cyangwa se gusuzugura umuto ngo ntiyakuyobora, uba wibeshya, kuko buri wese yatanga umusaruro mu buryo bwe igihe yahawe umurongo mwiza w'imikorere. Tugeze ku kindi kintu cyagufasha. Fasha abo uyobora guhora biga. Guhora wiyungura bishya ni intambwe yo guhorana ubumenyi bugezweho. Abakozi bawe ushobora kubafasha kongera ubumenyi ndetse nawe bikakongerera umusaruro. Hari abakoresha bohereza abakozi babo mu mahugurwa yongera ubumenyi bwabo kuko babitezeho byinshi. Ibi ndabivuga ngendeye kuri raporo ya World Economics Forum ivuga ko mu mwaka 2025 50% by'abakozi bazaba bakeneye kwigishwa. Ibi bikaba byakerekana ko kwiga ari ibintu byo gutekerezwaho. Nk'umuyobozi ushobora gushyiraho uburyo bwo kongerera abakozi ubumenyi utagendeye ku myaka yabo. Reka dusoze rero nsoreze ku ngingo ya nyuma ivuga ngo icyagufasha kubasha kuyobora abakozi bakuruta igihe ukiri mutoya, na yindi ni ukudasumbanya abakozi. Twirengagije imyaka, buri mukozi aba akeneye icyubahiro, gukoreshwa mu buryo bwiza, kwinjiza n'ibindi. Kirazira rero gusumbanya abakozi kubera imyaka kandi bose bakora neza. Ubushakashatsi bwakozwe na PwC bwerekanye ko hatitawe ku myaka, 65% by'abakozi babona ko bafashwe neza iyo bizewe bagahabwa uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ku bikorwa byabo. Murabyumva gute? Murabibona gute? Muragenda mu bitekerezo byanyu bitandukanye munyandikira muri comment, mukande like, mukoresha ari nako nawe utarakora subscribe umubwira ngo ikore, hanyuma ukomeze kuryoherwa n'amakuru n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye mba nkomeje kugenda ngutegurira. Dore ku munsi ku wundi saa ku yindi mugeza y'inkuru nyamukuru mu nkuru ziba ziri kuvugwa
yaba muri politike, mu burezi, mu mikino, mu muco, mu iyobokamana ndetse n'utundi. Amakuru akugeraho gatanu kuri gatanu bibere mu rugo, mu kazi no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye. Igihe cyose wakoze subscribe, nta kundi bayikora rero, bakanakora n'amagambo yanditsemo subscribe ari mbere y'izina On Time TV, hahita haza akamenyetso k'ibyojyana kuko agakandaho aho wibereye mu rugo, mu kazi no mu zindi gahunda zigiye zitandukanye, ugakomeza kuba mu ba mbere bakira amakuru n'ibiganiro byinshi byiza mbagezeho muri kano kanya. Njyewe Sebastian nabagezaga amasomo y'ubuzima atandatu twiga tumaze gukura. Iyo nkuru yo yatambutse, ahubwo nayo ndi kubabwira ibyabafasha kuba wabasha kuyobora abantu bakuruta igihe cyose bimeze gutyo. Mu kanya rero reka tuze tugaruka ku byo kwibandaho igihe usaba umushahara, dore ko hari abantu benshi bakunda kugwa muri uyu mutego. Mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane, kanda like, ukoreshe nibagirwe no gukora subscribe. Imana ibarinde.